uyu madamu Kayikwamba Therese Uwagner atagombaga kwitabira iyo nama ngo kubera ibyo bihe arimo. Abandi bakajya kure bakavuga ko indatwite ashobora kuba yarayitewe na Perezida Felix Tshilombo Tshisekedi ubwe. Ayo magambo rero akaba arimo kugenda aca ibintu mu buryo budasanzwe hirya no hino ku isi mu binyamakuru bigiye bitandukanye, cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ariko madamu Kayikwamba Uwagner ibi ntiyashoboye nawe kubyihanganira ngo abiceceke. Mu itangazo yahise ashira kuri Twitter ku rubuga rwe rwa X, yahise avuga ko ibyo byose ari ibinyoma ndetse n'ibitero bigamije guharabika ubuzima bwe bwite ndetse no gutesha agaciro umuryango we. Mu gahinda kenshi n'umubabaro ati nta mugore uwo ari we wese yaba ari umunyepolitike cyangwa akora ibindi ukwiriye kubona umubiri we uhindurwa isibaniro ry'urugamba. Inyuma y'ibi yatangaje ko agiye kurega abagabo babiri ari bo umwe yitwa Pero Luwala n'undi yitwa Emmanuel Banzuzi ndetse n'ikinyamakuru cyitwa Congo Intelligence, kuko ari byo nyirabayazana, ari byo byatangaje ayo makuru yo kuba atwite. Aha kandi yahise atangaza ko abanyamategeko be bari gukorana n'ikigo cyo mu Bubiligi cyitwa Aricius ngo batange ikirego. Iyi Aricius iki akaba ari ikigo gisanzwe gikusanya ibimenyetso bizashyikirizwa inkiko cyangwa se biba bigomba gushyikirizwa inkiko ku birego runaka. Ibiri bitero by'amagambo byibasira ubuzima bwite bwa madamu Kayikwamba Uwagner byabaye mu gihe Kongo iri hagati mu rugamba rwa diplomasi ruremereye cyane ndetse n'umwuka ukomeje kuba mubi hagati ya Kinshasa ndetse na Kigali hamwe n'abarwanya leta ya Kinshasa. Bishingiye ko Therese Kayikwamba atari umuntu usanzwe muri politike. Muramwibuka cyane aho yamenyekanye cyane kubera amagambo akomeye yagiye avugira mu nama ndetse n'imishyikirano hamwe no mu itangazamakuru avugira leta ye ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Perezida Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi mu biganiro mpuzamahanga, cyane cyane aho yatoteje u Rwanda mu birego byo gufata